abari abagore b'abakozi babavuga butumwa baza bakiyoberekanya imbere y'amakamera ngo nabavuga ngo Imana yambwiye we ngo Imana we kandi mukanya bari kumukozamo iki intoki aha sibyo Imana yambwiye nge nta muntu uzampanurira uzihanurire ku giti cyawe ko niduhura ukambwira ngo Diane ngo Imana yambwiye ngo haleluya leta nkuhanyoko tambana sibyo nge rero ntago nge nkunda abantu bishushanya ariko mutasambanye nge ntago nkunda nose tutasambanye babwirwa n'iki ko bari mose nzabashire ku gasozi se birirwa baza ku macano bakiyemera ngo nabakoze b'Imana bagatitira guhabata nkunda ibintu byiza ngewe sibyo nkunda kurara mu buriri bwiza nkunda kwinywera amata nkunda kwirira izo nyama n'ifiriti ubwo utabimpahira ubunza Yohana yawujyaye nari nakijijwe nakiriye umwami n'umukiza ariko wari wakijijwe urangije cyane mugabo yarampamagaye ngo uri hehe sheri nsanga kuri hotel amita nambara nese kuki utihanganye nihangana se nakwihangana inzara yanjye mfite ibyo ncuruza umugabo nshaka no kuntunga nkajya muha Maria yanjye nawe akampa Yohana ntago nshaka umugabo kubana nawe mu nzu ese ubwo se numva ufite dayimoni ntago nshaka kubana nawe mu nzu mani nagize agahinda gakabije akase Diane rwose nawe nese ubu ngubu abantu barimo baradukurikirana ni wewe wa mbere wabuhuye n'ibyo bintu nge rero fata icyo ko nakomeretse ako wazansuye ukareba ntabwo naza uzansura urebe ntabwo naza ngewe uveho ngushe ntugushe se ubu wawe ubu aho ngaho utararongora hanze n'ukuntu icyo hanze kiryoha icyo hanze kiraryoha mu roko byose ni bimwe rwose ntago ari bimwe abagore bose oya ntago ari bimwe usibye izo abagore bose ntago ari bamwe iyo mibare yo kurya amafaranga abagore bose ntago ari bamwe mbikubwire neza ariko ushingira he noneho ndi hatari ndi karusho uri karusho gute ndaryoshye murasenye urugo rwande ubu hari umuntu uri buze kukumva akavuga ati reka mbite njya kuri Diane kandi ibyo bintu ni amahano y'ikisi ubu uriya mugabo wo mu ntara y'Ibutare uriya meya mbyara umwana wa mbere umuntu yaneye inda sibyo musambanye yari inshuti yanjye dusambanye ibintu by'ubusambanyi urumva yari inshuti yanjye sibyo ariko se umuntu wese mubaye inshuti ni ngombwa ngo musambanye urukumva noneho tega amatwi se nkubwira ikintu cyatuma ntongera gusubira kongera gukinisha no kubana n'umugabo yego Nowenda TV reka mbasuhuze cyane inshuti bakunzi ba Nowenda TV ngewe JP hanyuma murimo murabona kuri kamera zacu umutumirwa numwe mu badamu mbona kabisa ubona ko ari abadamu bari very smart kabisa ariko kandi si n'umudamu nanone mpamya neza ko mwaba mubonye ari ubwa mbere cyakoze kuri Nowenda n'ubwa kabiri mugiye kumubona ariko reka mbanze musuhuza uraho neza wa mugore we uraho umeze neza madame yameze neza hari abumba numva bakwita umukobwa kandi nge mba mbona warashizemo ngende umukobwa kubera ko kubyara kabiri ntago waba uri umugore kandi umugore ni ufite umugabo oya ushatse kuvuga ko uri umukobwa ngende umukobwa gute se kuko nta mugabo mbana nawe ese kuki utabana n'umugabo kandi mbona wagira ngo uri icyuki mu gakeye ukuntu hoya cyangwa washizemo ntago nashizemo ahubwo nuko ntabishaka uko utabishaka bitewe n'ibikomere nahuye nabyo ushobora kuba uri gasenya ngo nahuye n'ibikomere ntago nyine ushobora kuba uri gasenya ngo waramaze ingo z'abandi yego se yego oya abagabo babandi warabamaze ubakubita hasi twigendere tuganire twigendere imvura igiye kugwa ariko usa n'umuntu wazisenya kabisa ingosi kuko n'ijisho ryawe umuntu arirebye arareka nkubwira umugore ni usenya urugo cyangwa umugabo ni urusenya abagore bo muri iki gihe mwamaze ingo kugera ku rwego murimo murasenya neza abakozi b'Imana batazimara wizanye se ninde utakwakira Munjye waza kundeba kuki mudakizwa ngo muve muri ibyo reka nkubwire waza kundeba sibyo
njye ndi dogiteri ndi muganga. wowe uri dogiteri? Udogiteri iki? Ndi muganga w'abagabo. Uri muganga w'abagabo cyane ndakuvura umubabaro wose. Ubavura iki? Mvura umubabaro, umugore yakubabaje nkakuvura. Ariko de reka mbanze harya wari wabwiye abantu uriwe? Nitwa Diane. Witwa Diane? W'indangamirwa? Oya ntago ndi ndangamirwa. Iryo jambo wapize sinkunda n'umuntu urimbwira. Ukora iki? Mu buzima busanzwe ukora iki? Ndi muganga. Nyine mu buzima busanzwe bwa nyine ndi umuganga. Uri umuganga? Uganga abagabo? W'abagabo. Harya ubwo wavuga kuganga abagabo? Ndi umuganga w'abagabo mvura igitsina gabo. Kuki se utavura abagore? Ndi dogiteri hoya. Abagore se nabo mbavuramo iki? Ariko de iyi myuga mwazayiretse mwana ko mba mbona atari sawa. Bifa muri uyu mwuga. Arega nakumira. Jewe hari ikibazo njya nibaza. Kugira ngo uhitemo aka kazi. Kubu dogiteri ongeraho kubu dogiteri. Kugira ngo uhitemo aka kazi. Ongeraho kubuganga. Aka kazi kugira ngo uhitemo aka kazi ko gupfubura abagabo babandi. Kubuganga ahubwo. Kuko nge ndi muganga. Ko gusenya ingo z'abandi uzima ruzikubita hasi. Ntago ndi ndangamirwa ndi doctor. Hagoze none se reka nkubaza. Ntago ndi ndangamirwa. Warabyigiye byaje bite? Nge narabyize. Warabyize ibintu byo gufata neza abagabo. Kubafata neza? Kubafata neza nyine. Kandi nawe nabyumvishe ko umudamu wawe adahari. Ntagahari. Ariko jewe ngende umukozi w'Imana. Jewe ndi umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana sibwo yawe. Umukozi w'Imana. Ngende umukozi w'Imana. Ubusa abakozi w'Imana nirirwa mbona. Ubwo wigeze ubona ndi kwikorera ikiganiro. Oya cyokora wowe uri umukozi w'Imana indirimbo zawe ndasa. Oya wigeze ubona ndi kwikorera ikiganiro n'umupasteri uhita utangira ngo uriya twarasambanye. Uriya. Umva uriya yagiye ahantu reka naye kumena ibanga. Ese nawe uramuzi nawe? Uriya. Agira naho abasa ahubwo. Kwa genda hose abafite imyenda mu gikapu aririrwa bunga. Aho ageze atanga 5. Arahagera karara akanga gutaha. Reka. Ari umushuti wanjye yagiyeho yanga no gutaha. Ku buryo ashobora kukwishyura uyu munsi akakwishyura neza. Cyakoze narume ko numva imvura iguye. Nese dia. Ubundi ngenda kugira ngo nkubaze. Bwite kubera icyo utagira umugabo. Ya ngewe rero. Man bro nigeze guhura n'ubuzima. Ngenda twise umwana wa mbere. Nibwo bwa mbere nari ngiye. Mu buryo n'ubundi bw'uburangamiro. Oya nakubwiye ntago ndi ndangamiro. Okay nkosore gute? Ngenda umuganga. Sibyo ngewe byo kuvuga ngo uri umuganga. Ngewe ndi muganga nge ntago ndi ndangamirwa. Wari wambona mpagaze ku muhanda se? Wari wambona? None se indangamirwa nizijya ku muhanda? Indangamirwa nizijya mu muhanda nyine. Izifite iseta se? Iseta yihese? Ugasanga zakodesheje amazu zijya gusenyeramo ingo z'abagore bagenzi bazo. Nge rero naga ari uko nguko mbayeho. Yagosha reka nkwerekane gusa ntabwo namamaje. Ubuse shahu. Ese kukunda kwifataho aho hantu urarwaye? Ndwara iki? Ko ngifite atari cyo ntira. Ndagifite. Igiki? Iboro. Maria. Kane guseka. Umva. Njewe warumbajije ngo igituma nashaka. Kuki utarongorwa ngo ugire umugabo witwa umugore w'umugabo ube mama w'abana b'abahungu n'abakobwa ahubwo ugahitamo kwicuruza? Yanjye rero ntago nashaka umugabo bitewe n'ibibazo nigeze guhura nabyo. Nje nigeze guhura n'ibibazo birankomerera. Nje nigeze mbyara umwana wa mbere. Umuntu yaneye inda sibyo? Musambanye. Yari inshuti yanjye dusambanye. Ibintu by'ubusambanyi. Urumva yari inshuti yanjye sibyo? Ariko se umuntu wese mubaye inshuti ni ngombwa ngo musambanyi. Urukumva? Noneho tega amatwi se nkubwira ikintu cyatuma ntongera gusubira kongera gukinisha no kubana n'umugabo. Yego. Njewe uwo mutipe yanteye inda.
amvana hano i Kigali yego tujya kubana muri za Shyorongi aho Yego. yari yarubatse Mm. ambwira ko ankunze Yego. sibyo Yego. arankunda ntwite nkajya nywa ayo maji ayo mayawurute byose Yego. tujya i Shyorongi kubayo Yego. tugezeyo Mm. ibintu yankoreye biragatsindwa Yagukoreye. famiye ze kuko avuka aho ngaho nyine yanjyanye iwabo ku isambu Mm. famiye ze zaratangiye ziranyanga zizana ibintu by'amacakubiri byo kuvuga ngo uriya ngo ni ibiki bya bindi bazana bya bintu by'amoko bya bindi by'amoko ko bira bintu ko byaciwe ubundi abantu babigarura tega amatwi nkubwira ikintu cyambabaje Mm. bro narahabaye ndababara Yego. umuryango we Mm. nyina Mm. atangira kumubwira ngo urabona ngo wazanye umugore ngo udafite babyeyi ngo uriya se ngo bro uzamumaza iki ngo udafite papa we na mama we udafite na nyashi udafite ibyo bya nyashi kuko yari yararyohewe yaza kuba atararyohewe ntabwo twari kuba we yarankundaga Yeah. ariko famiye ye famiye ibintu by'amafamiye Yego. tugezeyo murambabara ndwaye gripe tugezeyo cyangwa n'icyuririzo nge uzabaze umuhungu batangira kumujya mu matwi ese umuntu yakwizera Tedia oya ibyo se kumvangira eh reka nkubwire ibyo ndi mu kuvuga kiganiro umuntu yanyizera ate se kwa muganga ntibapima ibyo bireke urumva umuhungu famiye ze zitangira kumujya mu matwi yego ziramubwira ati uriya mugore wazanye Mm. kuki adafite nyina mani uzi ko hari abantu bagifite ngengabitekerezo ako se none se kuvuga ko udafite nyoko bivuze ko utakubaka nyine baratangiye ngo uramutse ugize ikibazo kigomba kuko imiryango nyine iterana yego uriya adafite nyina byagenda biti yego abantu batangira kunyanga ngo wapi mushiki we na nyina na yewe famiye ye yose yego ngo wapi nguriya ngo utagira nyina ngo ntago tumushaka yego uri kumva komeza umuhungu atangira kugira ate nawe atangira kukwanga kunesha umutwe yego akajya andaza ubusa urumva none igitanda twararagamo akimvanamo yampaye icyumba twararagamo akimvanamo anjyana mu kindi urumva yego kindi cy'abashitsi umva mbese ntangira kujya ndara njyenyine ntangira kubaho ubuzima bukakaye mwamufasha uburiri bubi urumva akajya arara wenyine akajya yizira za Kigara akaza yasinze urumva yego akaza kanesha umutwe akanyurira ngo wowe nguri mayibobo ngo kuba ko na mama wawe ufite kandi yarakubwiraga ko agukunda yarambwiraga ko ankunda sibyo rero icyo gikomere nagize sha nago nakongera gushaka umugabo azayaza akore tapandika yigendere kuki utahungiye ku Mana ngo ujye gukizwa ku Mana isi biki ko byaje kugera aho ngaho nkagaruka i Kigali aho banze ubwo mwabyaranye rimwe ibyo nari narajyanyeyo narabimusigiye twabyaranye rimwe narabimusigiye urumva ufata umwanzuro uza kuba muri ghetto ngo ubundi ubamare neza mfata umwanzuro oya ntago nayisenza nayi gukura aya amafaranga se mvuye muri ubwo buzima nayisenza ahubwo ndacumbika kuki utihanganye Dia maze gucumbika ntihangana iki abantu bagusohora ukaguma mu nzu yabo banakwica gusa abantu bari batangiye kuzana ibintu by'ingengabitekerezo urumva batakwica ubundi se yari yaramvanye i Kigali ayobeye ko nta mama ngira kuki utarindire ngo ushake undi mugabo umugabo se wuhe wagira ngo yananteye n'umwako uwazaga wese yashaka guhonda akigendera kuki utabimye se bima nanjye narindi mu buzima bwo gushakisha amafaranga sinzi ko nakongera kubona umugabo mpoza amarira sibyo utanze nayo ibintu by'ingengabitekerezo kunza nayo ibintu by'ingengabitekerezo kandi cyari cyarankunze ubundi umuntu reka mbanze nkubaza nk'ubu ngubu wamaze gufatiraho uhura n'abagabo bagiye batandukanye ubu umugabo wagushobora ninde wari uhari se mpura nabo mpura nabo wari uhari abo bagabo batandukanye ako wambwiye yuko baza bagakora tapandi ubivuga nkaho ubizi reka mbyivugire ni harahunze oya reka mbyivugire
tubivugira hari aho nzigiye nyine reka mbyivugire nguzinga abakozi utsindagira ibintu bitari byo nguzinga abakozi b'Imana oya abakozi b'Imana sibyo ngiye rero ntago ngiye nkunda abantu bishushanya ariko mutasambanye ngiye ntago nkunda nose tutasambanye wabwirwa n'iki ko barimo se nzabashyire ku gasozi se birirwa baza ku macano bakiyemera ngo nabakozi b'Imana bagatitira guhabata bagatitira byabyo bintu ko byabibabaje bitababaza se ubundi ibintu biri hanze amubibona ese ubundi ko wari wambwiye yuko wihannye waje kongera kugwa shangiye narihanye mbona ndaburaye 2-3 ndavuga ni Mana yanjye reka njye kwirongoranira nibonera amafaranga ntago nari nakijijwe pe wari wakijijwe ariko nkunda kurongorwa nari nakijijwe nakiriye umwami n'umukiza ariko wari wakijijwe urangiye cyane mugabo yarampamagaye ngo uri hehe sheri nsanga kuri hotel amita nambara nese kuki utihanganye nihangana se nakwihangana inzara yanjye mfite ibyo ncuruza ese ariko ese deya kuki utajya no gushaka n'agataro ngase ntwerera sha narakabuze 5 byonyine se ntibikora agataro 5 byonyine gucuruza agataro reka nkubwire byonyine gucuruza agataro udafite ibihumbi 100 ntago wagacuruza nkubaza ubwo izo tentire ubundi bwo wayaguha wazishyiraho agataro kakita nazikuramo ako shaka ngase yansabira ureko ntabivamo ese wayisabe we nturi kuri kamera shabyihorera ko nakwakiriye byihorere mwana ubuzima urabuzi ngiye narakijijwe nakira umwami n'umukiza ku munsi wa mbere ndabireka ku kindi cyumweru ndabireka ku kindi ndabireka ejo bundi dia umara ibyumweru 3 utabonanye n'umugabo utabonanye n'umugabo cyane reka nkubaza ibyumweru 3 birashira ariko mbuza amafaranga nese ntangira kwandika kuri WhatsApp ubuza amafaranga cyane utangira gukomanda cyane kandi wahise ubabona reka nkwereke nizo tambona nambaye imyenda mibi ariko dia reka nkubwire reka ngusabire ndi mwiza reka ngusengere ubone umugabo ngaho se shamfasha ariko umugabo nshaka no kuntunga nkajya muha Maria yanjye nawe akampa Yohana none se ubundi wabana n'umugabo utari bugire mutari buryamane akanyishyura kigendera akanyishyura ntabwo ushaka umugabo mwabana mu nzu nk'umugore n'umugabo nawe mu nzu ese ubwo se numva ufite dayimoni ntabwo nshaka kubana nawe mu nzu mani nagize agahinda gakabije akase Diane rwose nawe ese ubu ngubu abantu barimo baradukurikirana ni wewe wa mbere waba uhuye n'ibyo bintu ngiye rero fata icyo ko nakomeretse sibyo nshobora gushaka n'undi akambera nk'uriya wansohoye hanze nkajya ndara hanze n'uruhinja ese dia reka nongere nkubaze ubu twemezwe n'iki ko muri uyu mwanya unabonye n'umugabo utakuvangura nk'uko nguko twemezwe n'iki ko yagushobora reka nkubwire ngende wa muntu ukunda ibintu byiza sibyo uri kunyo mubanye atari buze kubibona ukunda ibintu byiza ukunda ntago amarara nkunda ibintu byiza ngewe sibyo nkunda kurara mu buriri bwiza nkunda kwinywera amata nkunda kwirira izo nyama n'ifiriti ubwo utabimpahira waba ubunza Yohana yawe ujyahe utamahira umuceri n'inyama n'ifiriti ntago waza kumbunzaho Yohana none se wowe hubwo ugiye ukabikora ukabyiha nkabibyiha nose we simbyiha nanjye ndakubwiye ngo agakiza narakaretse kubera ariko ndabyihahira ndabyihahira ngewe bivuze ngo agakiza buruji wanjye ntago wabura ikarito y'amata ntago uje wanjye wabura amata haba hari ikarito y'amata n'ubu nona cyane ndayagura aze wayabura kandi wagize wakiriye ndayabona amata
ubwo rero kuri kwaje yawe mugani wawe gushaka umugabo akaza kandaza ubusa cyantangurira amata dore kuntu nsa gutya no kubera amata sibyo ntago ari ukubera inzoga kuko nge ntago nkunda inzoga wenda abantu batareba aya maso yanjye bagire ngo wenda nkwa inzoga nuko arwaye ndayarwaye ya ntabwo wabura kunywa inzoga oya nge ntago nzinywa ayusho ntago nzinywa ndwaye amaso nge ntago nkwa inzoga nge nkunda amata ako wazansuye ukareba ntabwo naza uzansura urebe ntabwo naza njyewe uveho ngushe nkugushe se ubu wawe ubu aho ngaho utararongora hanze n'ukuntu icyo hanze kiryoha icyo hanze kiraryoha mu roko icyo hanze kiraryoha reka nkubwire deya kiraryoha ahubwo se ugira ngo wakigezeho wakivaho uryoherwa ukagira ngo uri muri nakomati byose ni bimwe rwose ntago ari bimwe abagore bose oya ntago ari bimwe usibye izo abagore bose ntago ari bamwe iyo mibare yo kurya amafaranga abagore bose ntago ari bamwe mbikubwire neza gutariko ushingira he abagore bose ukuzi ibiryo bitandukanye n'abagore baratandukanye mu buhe buryo se ubwo nkawe utandukanye ntago abagore bose baryoha cyane nyine ubwo nkawe utandukanye he n'abandi njyewe noneho ndi hatari ndi karusho uri karusho gute mva ndaryoshye ariko deya ntukabeshye cyane ko mbona utinya kuvuga vuga nyamara nimo ndavuga erega nuko urimo urakora amahano ubu kuko ubu nibi ngibi urimo urakora urimo urasenya urugo urimo urasenya urugo rwanda ubu hari umuntu uri buze kukumva akavuga ati reka mbite njya ku Radiane kandi ibyo bintu ni amahano y'ikisi ubu uriya mugabo wo mu ntara y'Ibutare uriya umeya yasenye kuko ari ukubera ahubwo wagira ngo uriya bagize wagira ngo muravuka yagiye guca inyuma y'umugore we ari uko byagenze bite kandi ari umukire ariko wabonye uriya mukobwa ni mwiza buramuhagararanye ntiwakibura uriya kandi nawe afite umugore afite umugabo reka buriya yari afite umugabo narenze ese ubwo si icyuririzi nyine njyewe uzabaze ubwo iyo gripe ni amahoro oya njye nuko nanyweye ibintu bikonje hata ntibakubeye ntago njye ndwaye sida none nanyweye ibi bikonje none narembye ariko cyakoze reka twerekere ku musozo w'ikiganiro ntabwo dukeneye gukora ibiganiro birambira abantu ariko bwa mbere reka mbanze nkubwire ko tugushimiye cyane mu by'ukuri uro gushimirwa ariko ndagushimira mu buryo bwuzuye ari uko ubanje guha isomo abantu bagukurikiranye ni izihe nama wagira abantu badukurikiranye b'abagabo cyangwa b'abagore inama nagira abagabo badukurikiranye yego mw'abagabo mujya mu bandi bagore ariko mwatanze iposho mu rugo rwanyu abana bariye abana bagiye kutababwira ngo ntibakajyeyo hubwo oya bajyayo kuko ntago bahora ku muceri gusa bagomba guhindura cyakoze na Rome oya bagomba guhindura reka ubwire ntawe uhora ku ngimi sibyo naye simpora ku ngimi naye ntago nyihoraho bajye bagaburira abadamu babo bahahira abana bishyurira abana amashuri ubundi mubone kujya he ko numva ari cyo kibazo mubone kujya he ko numva ari cyo mu bandi oya ntago nabashishikariza kutabireka kuko bigezweho oya ntago nabashishikariza kutabireka kuko bigezweho sibyo bigezweho nta mugabo ukiryamana n'umugore we gusa ariko se asigaye avangavanga ariko se ubwo iyo niyo nama wagira abantu koko nta mugabo ukiryamana n'umugore we umwe rukumbi
bireze rero ibyo bintu nta mugabo ukiryamana none se twebwe twese ko twihangana ntituri abantu ubu nawe wasanga hari aho ukatira kwa Dani kwa Cini reka oho mu buhe buryo se ako jya umenya ko hariho ngo ni ukuri umurokore nubwo hariho abantu badakijijwe jya umenya ko hariho n'abandi bakijijwe ubu ngubu ni umwe rukumbi cyane rwose cyane kabisa kandi nyuzwe waba wihangana kandi nyuzwe nawe ndetse nyuzwe oya hari abagabo babikora yego wenda simvuze bose byari ibishoboka nagusengera nagusengera ugapfukama hano kuri kamera ukihana ntago mvuze bose nakwihana nzihana ari uko nabonye nuzana imifuka ibiri wanjye y'umuceri ubwo se waba wihanye cyangwa waba ushatse kwihana none se ubu nakwihana none ahanga ndi buve hano nkagenda kandi uvuga ko n'ejo bundi wihanye bikarangira wowe narihanye mbonye umugabo mpita muhaye Mariya yanjye nahise muha Mariya ega kurongorwa biraryoha ntago wapfa kubireka nyine ariko wabikora ariko ku mugabo umwe urabona nk'irapo kari iri hari haruguru ibogari se uriya ngo afite umugore ra ubu wasanga uri hano nawe umugore wawe bamwuriranye moto reka nkubwire Diane ntabwo abantu bose bameze nkawe ariko reka nkubwire uze kuza hano saa moya saa 12 hano mwereke unyereke wese ndabanje kukuragiye ko wereka abakozi b'Imana babuzuye hano inyuma bari gukora amafinga bari gukora ibintu bita reka cyo bintu ntabwo ari byo utaza gusebya abantu b'Imana abakozi b'Imana abiyita abakozi nuko utakwemera ko mbakubwira nzi cyane ese abagore baba babakuye he kuba watashye abagore yabari abagore babakozi babavuga butumwa baza bakiyoberekanya imbere y'amakamera ngo nabavuga ngo Imana yambwiye ngo Imana kandi mukanya bari kumukozamo iki intoki sibyo Imana yambwiye nge nta muntu uzampanurira uzihanurire ku giti cyawe ko niduhura ukambwira ngo Diane ngo Imana yambwiye ngo haleluya leta nkuhanyoko reka tugushimire cyane nge ndumva ntari bugusabe gutambutsa nimero kuko hari urwo warara ushenye uyu munsi ngo ki ndumva hari urwo warara ushenye uyu munsi kibonge arimo arakurembuza kandi ye kukurangaza oya reka uyu ni umukozi w'Imana mwana ntabwo namugusha uriya aririmba gospel cyane Dia ngaho tambutsa nimero zawe ku bantu bifuza inama 078 0 5 1 2 1 nanone 4 1 hanyuma ni ku bantu bifuza ibitekerezo muganga Diane oya muganga Diane ibyo ntabwo nabigushyigikiraho ariko reka ngushimire cyane dogiteri w'abagabo ubonye nguza kukubaza ikibazo mu kanya araza kukubaza ariko reka ngushimire cyane hanyuma tugusabe kandi utwemerere mu kiganiro gitana none uzaduhereza akanya nzakaguha rwose ndakwemera uranyemera ndakwemera gukunda ndakwemera ahubwo unyemerera iki indirimbo zawe urakoze